Ben, je crois sauf ça. Ah, n'est-ce pas, Moïse Kevin? Nous avons un petit peu de Syrie. On a dit que nous avons un petit peu de vie. On a dit que nous avons un petit peu de vie. Nous avons dit que nous avons un petit peu de vie. Nous avons dit que nous avons un petit peu. Avuga ko itirondaho abantu ushaka kugera basanga amagrupe menshi arironda gusa igrupe ndimo ni igrupe nziza inyishimiye kandi tunahuza. Avuga ko ni igrupe yagiye mfasha ibintu byinshi bitandukanye kuko bari bambwira uko umutoza ameze, ibyo umutoza akunda, ibyo umutoza nyine aba yifuza ko akora mu kibuga. Ndagerageza kubikora mu myitozo kuko make twakinnye ku munsi w'ejo hashize twatsinze ibitego bitanu kimwe, ntsindamo ibitego bibiri. Bavuga ko byagenze neza ku ruhande rwanjye no ku ruhande rw'ikipe muri rusange, byagenze neza. Bavuga ko nyine iyo ni makeya bagomba kundebera nyine bakayimikinire yanjye neza kuko bari babonye kuri highlight bakabakundira bakayisuzuma bakayireba neza. Bavuga ko baranshimye, bavuga ko nyine kuko baracyabona indi match imwe kugira ngo bafate icyemezo kizaza gifatanya na make y'ejo. Ari we navuga ko ibindi byose bijyanye na test muzabimenya naragarutse i Kigali, ariko uburyo namabwira ameze neza, ndishimiye. Aho ndi banyitayeho bamfashe neza cyane pe. Kandi navuga ko ikipe professionnel, ikipe ifite byose bishoboka, ni ikipe navuga yujuje ibintu byose. Ariko ko nababyineganya si ubumara no kiminaganya no kuza ngakora cyane ku buryo n'ikipe yamfasha kugera kundi mugabane na cyane cyane w'i Burayi, kuko niho ndeba cyane kurusha andi hose, kandi nizera neza ko bizagenda neza. Murakoze.